Murakoze cyane. Homeworket TV Rwanda. Nayirabakunda cyane. Nanjye niyo nkuru ndabakunda cyane. Tugiye kwiga ingombajwi yitwa wa. Reka dutangirire kuri wa zo mu cyapa. Reka dutangirire kuri wa nkuru yo mu cyapa. Wa nkuru yo mu cyapa. Nuko nguko yandikwa. Iyo ni wa nkuru yo mu cyapa. Reka tujye kuri wa ntoya yo mu cyapa. Wa ntoya yo mu cyapa nayo nuko nguko yandikwa. Reka tujye kuri wa zo mu mukono. Reka tujye kuri wa nkuru yo mu mukono. Wa nkuru yo mu mukono. Nuko nguko yandikwa. Iyo ni wa nkuru yo mu mukono. Reka tujye kuri wa ntoya yo mu mukono. Wa ntoya yo mu mukono nayo nuko nguko yandikwa. Mu by'ukuri urabona yuko zino wa zitandukanye. Wazo mu cyapa natwakirizi zifite, mu gihe wazo mu mukono zifite utwakirizi. Akakirizi ka wa nkuru yo mu mukono ni akangaka, mu gihe akakirizi ka wa ntoya mu mukono ari akangaka. Kandi ikindi, wa zo mu mukono zigomba kugenda zandikwa ziberamye, mu gihe izo mu cyapa zitaberama. Impamvu wazo mu mukono zigomba kuberama nuko umukono uberama. Ikindi nuko tuno twakirizi utungutu nyine tujya kwakira izindi nyuguti kugira ngo bifatane, kubera ko umukono ufatana. Murakoze cyane. Nge nitwa Justin niyo nkuru. Mukore subscribe, mukande no kunzogera kugira ngo ama video ajye bageraho mu buryo bworoshye. Ikindi mutange comment igaragaza icyo muvuga kuri no video. Mukoreshe ya musangize abandi kugira ngo nabo bamenye iby'ino channel. Murakoze, turabakunda ku mutima.